Yeah, what's up, mmezemte, nchuti bakunzi ba Ego Sound Studio. Yama nagarutse cyane na vibe nyinshi murabibona ko meze fresh kabisa mentally, physically, ewana meze fresh ndifiti bya hatari. So, uyu munsi rero nagarutse ngo twiganirira amakuru ya showbiz, entertainment nyarwanda, East Africa, Africa, tukagenda tukambuka imipaka, tukagera za Ulaya, tukagera State United States of America tuganira ku makuru myidagaduro tujye tubafite uyu munsi. So nje tujye kubana rero nyita Frank Powete, look ndasanga gangster ba mindset yo ningi ya minister. Ya man ni Frank Powete nyita pop nyindi colizer the one and only ndi nibishaka nseruka ni shema ni sheja. So wakibaza rero ngo uyu munsi amakuru ngo ufitiye nayahe, ndaza kukubwira kwitwa Christopher Muneza. Christopher Muneza yarara hariya mu gihugu cya Canada, wakibaza ngo yakoreye ibiki? Ni imiriro gusa. Ndakubwira kuwitwa Itahi Watch Bruce Melody. Bruce Melody kabisa afite igitaramo kibatura mugabo hariya Bruxelles kabisa mu Bubiligi. Ndaza nanone kandi kukubwira kuri APE basketball club yaraye rwose iseseka inaha rwose, ariko basebeje igihugu sinakubeshya, badukubita hariya rwose. APR hita yitahira, ariko kandi ndaza kukubwira kuri APR noneho ya football nabo bari barimo baserebura igikombe cya 22 batwaye kabisa. Hanyuma ndaza kukubwira kwitwa Tycoon Ndahiro, ukomeje kuvugisha imbuga nkoranyambaga, kuvugisha abantu ku mbuga nkoranyambaga kabisa, nawe uraza kumenya ngo yavuze ibiki. Ayo yose rero ni amakuru ngiye kugenda mbagezaho twiganirira. Ndababwira uwitwa The Ben Tiger B, nawe rwose imbuga nkoranyambaga ubutazoroheye agenda avugisha abantu bya hatari. So muri iki kiganiro rero ugomba kumenya ko turi kumwe n'abitwa Ego Sound Studio. Ego tugenda twigurukira hejuru. Ego Sound Studio wakibaza ngo tugufitiye ibiki? Uraza kabisa tugukore video production, sound production, ibintu nk'ibyo, ubwo ndavuga ama audio. Ego Sound Studio kandi uramutse ufite ubukwe bakuzanira sonorization ya fresh, wowe ewan twegere cyangwa se dukontakte tuze kuba tuganira ku makuru y'imyidagaduro. Ariko kandi niba ufite projet ushaka gukorana na Ego Sound Studio, why not go start kwa approaching ngo dukorane. Ariko kandi umuterankunga mukuru w'iki kiganiro nuwo bita Automute Solution. Automute Solution nabo rwose ni abantu bagukubita imodoka ya fresh, kuzigurisha ubwo nibyo mvuga, barazikodesha, kindi kandi barazikanika. So in case ufite ikibazo rwose kijyanye n'ibyo bintu, batayari tuvugishe tuze kuba dukorana. Hanyuma rero before yuko dutangira iki kiganiro kabisa, twinjiramo fresh nkumanukurira amakuru agiye atandukanye ari kuvugwa mu myidagaduro. Ndaza kugusaba n'ubundi ubanze ukore subscribe, niba hari comment waduhereza, yaba positive yaba negative, twe byose turabyakira as long as tubwira ngo muhindure ibi ngibi, ni nabyo bidufasha cyane. So mukore subscribe, musharinge, mukomenting, byose kabisa mubikore fresh, hanyuma tuze gukomeza twibanira n'amakuru y'imyidagaduro. Reka twitangirire twanzika n'amakuru ngiye ngufitiye atandukanye. Nakubwiye uwitwa Christopher Muneza. Christopher Muneza rero era yakoze show ya danja abanyarwanda mbarabure hariya mu gihugu cya Canada, mu mujyi bita Moriare. Ni umujyi ubarizwa hariya muri Canada, ni umujyi rwose. Christopher Muneza yarayakoreyemo show ya danje, aho yagiye performing indirimbo ze zigiye zikunzwe, akora yitwa hashtag, agukubita indirimbo zigiye zitandukanye muri iyi minsi, agufite indirimbo bita Vore. Christopher rwose navuga ngo yarayagize show nziza bya hatari, abantu muze kugenda murebe mu checking ku mbuga ze nkoranyambaga. Ariko kandi tuba tuhabaye kugira ngo tuze tubarabure ngo byagenze bite. Witwa Christopher rero yaririmbye, ariko uko agenda aririmba n'ubundi abantu bakagenda bamufasha, ubona ko ambiance nyine baryohewe. Ibyo byaje no gutuma rwose ahita ategura ikindi gitaramo hariya mu mujyi mukuru wa Canada, uwo bita Ottawa kabisa, ateguramo show ya danja ku itariki 18 kabisa Gicurasi. Abantu be tayari mu booking amatike buryo muzasupporting umuhungu wacu Christopher Muneza. So nyivuga ku bijyanye n'ibitaramo rero, uwitwa Itahi Watch Bruce Melody gitangaza mubi cyane, yagukubise indirimbo zigiye zitandukanye, arakubwira ngo akinyuma arakurabura, arakubwira ati samoya, agukubita amahita atandukanye, agukubita sawa ari kumwe na Calligraphy Jones umuraperi wa hariya mu gihugu cya Kenya, agukubita amahita uwe bita Konde Boy bakorana indirimbo kabisa zigeze muri eshatu, agukubise indirimbo nyinshi Itahi Watch Bruce Melody. Nubwo muri iyi minsi abantu bagenda bamushinja ko amaze igihe kinini rwose adakora imiziki,
ariko bigenda bivugwa ko nubundi ari gutegura cyangwa se ari kwita kuri album ye yenda kuri rizinga nago tuzi ngo ni ryari ariko ya album turayitegereje yaba media yaba abafana twese turi ready kabisa kumusupportinga witwa rero itahi wacu afite igitaramo hari ya Buruseli Buruseli kabisa mu gihugu cy'Ububiligi ni ku itariki esheshatu kabisa z'ukwezi kwa karindwi Bruce Melody azaba yahatwitse naga azaba ari wenyine azaba ari kumwe n'umu DJ wa mbere kabisa for me uwo bita DJ Marno uramuzi yarakubwiye ngo ajya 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 rero n'uwo bita DJ Marno bazaba ari kumwe n'uwitwa Bruce Melody hariya mu gihugu cy'Ububiligi kabisa yamaze kuba bitangaza ugiye ku mbuga z'inkoranyambaga uraza kubibona akubwiye ati mu beta yari mu booking amatike tukende dukubite show hariya ariko Bruce Melody abafana rwose bavuga ko udaheruka kubaha imiziki uze kudukundira mwerekeze hariya rwose iburuseli mwamajije kudutamo kudutama indirimbo dusigare tuvibinga natwe abanyarwanda hanyuma rero nubundi yuvuze itahi wacu Bruce Melody akenshi abijyanirana no bita the Ben Tiger B biragoye ko muri iminsi bavuga umugabo bita Bruce Melody ngo hanyuma wibagirwe uwo bita the Ben cyangwa se ngo uvuge the Ben Tiger B the one and only hanyuma birangira utakomoje ko bita Bruce Melody wakibaza rero ngo Tiger B ari kuvugwa iki Tiger mwarabibonye ko mu minsi ishize asinyanye contract na Techno telefone ya Techno katubavuge nubwo twe batatwishye ariko nicyo ku musari bivuze yaman the Ben rero yasinyanye contract na company ya Techno kuyamamariza abantu bamwe bagenda bavuga ngo bati contract byashoboka kubiyemo amasezerano yuko agomba guhabwa miliyoni ijana abandi nabo bakavuga ati reka ni miliyoni 32 so ugahita wibaza kuri inshuro ya mbere asinyana na Techno atari kumwe n'ubu bita Uwicyeza Pamela kuko kuri inshuro ari kumwe n'umugore we Uwicyeza Pamela na wagomba kujya yamamariza Techno bari bamuhaye miliyoni I guess 45 so ukaba wakibaza se the Ben agaciro ke karagabanutse ku buryo bamuhereza miliyoni 32 muri uyu mwaka tugezemo w'ibihumbi wa 2024 abandi bakavuga ati ni miliyoni akajana wana so na wamenya rero witwa the Ben yamaze gusinyana contract na Techno ariko ibyo ntago ari byo nari ngambiriye ahubwo nuko nako kari kajemo ahubwo icyangenzaga cyane sangwa se icyo nendaga kuvugaho no witwa the Ben no witwa Israel Mbonyi so Israel Mbonyi abantu benshi muramuzi no muramye kabisa na uri kugenda bikora neza umuziki wa gospel ubona ko hari tafari rinini namaze kuwushyiraho Israel Mbonyi na the Ben rero ejo bundi the Ben baramubajije sete indirimbo yawe na Israel Mbonyi bimeze bite uritwa the Ben narangije arababwira ati indirimbo zirahare byiri imwe yarangije no kuba recorded so abafana by'umwe hariko abakunzi b'injyana ya gospel murararitswe cyane ribaza uhitwa Tiger the Ben ari kumwe n'uwitwa Israel Mbonyi indirimbo urikumva iyo ndirimbo yawe imeze ite gusa nkwibutsa ko uhitwa the Ben n'umundi ntago ariyo ndirimbo ya gospel yonyine yabagiye gukora kuko yagukubise indirimbo bita ndaje kuga ati mwami wanje ndaje wese iyo ndirimbo ndizera ko buri wese rwose yagiye mugeraho yagukubise yitwa thank you ari kumwe na Tom Cruise murayibuka indirimbo E1 yari vibe bya hatari kaba na viral so uyu munsi rero abantu benshi dutegerezanyije amatsiko indirimbo Israel Mbonyi agiye gukorana na The Ben so wowe uze kutubwira muri comment iyo ndirimbo urumva hari indirimbo izabimeze ite so ku ruhande rwanjye rero ngiye nk'umunyamakuru ndizera ko ari indirimbo izabiryoshye cyane ko bose n'abasore bafite amajwi meza yaba the Ben na kubwira indirimbo za gospel zitandukanye agiye akora Israel Mbonyi we birazwi n'ibindi yagukubise za Nina Siri right now Nina Siri ubwo mperuka kureba imaze kugera viewership ingana na million zigera muri 45 so uri kumva ko indirimbo ya the Ben na Israel Mbonyi byabyo byose izaba ari indirimbo iri ku rundi rwego hanyuma rero mvuye kuri the Ben na Israel Mbonyi ndaza gusa n'ukujyana gato mu makuru ya sport burya sport na makuru ya showbiz nabyo bijya guhura cyane ko muri iyi minsi basa naho banabihuza cyane ndaza kukubwira rero ku ikipe APR ariko ndakubwira ku ikipe ya APR ya BBC no kuvuga APR Basketball Club ikipe ya APR Basketball Club rero navuga ko yakozi barayagiye hariya mu gihugu cya Senegal muri capital city yaho bayita Dakar rwose bari barimo bakina imikino
yamarushanwa ya bar bashaka tike yo kuza hano mu Rwanda muri bar aperi rero yaje kugira gutya ivamo rwose itageze no muri playoffs abantu benshi bibaza ati se aperi bimeze bite amakipe yagiye ahagarara u Rwanda ari mu yitwa Patriot ari mu yitwa Reg na amakipe yose yagiye at least agerageza kugera muri muri playoffs akaza gukina amarushanwa ya bare hano mu Rwanda ariko yitwa APR rwose ya sanaho yatengushya abanyarwanda ubwo no kuvuga ngo nyina amarushanwa ya bare tuzayireba nta kipe ihagarariye u Rwanda irimo nkivuko mwaza ku ikipe APR rero basketball club n'umundi muze kunkundira mite nkomezanya n'ikipe ya APR football club ejo bundi bari barimo baselebura igikombe cyabo cya 2022 ewana bakubeta abafana ba Rayon Sports bakomeje gushirira muri iyi kipe sinzi ngo biri kugenda bite bamwe bavuga bati wa Yesu Jean Fidèle rwose tubabarira ubusize ikipe yacu ariko ubwo nyine impamvu nari nkomoje kuri Rayon Sports APR ni umukeba uhoraho ikipe ya Rayon Sports kanikomereze nkubwire ngo APR byari bimeze bite show ni show yari meze neza uwitwa Chris Easy uwitwa Riderman bose kabisa bakubita muri show ubona ko stade bayititije witwa Chris Easy yinjira agukubita inana yinjira agukubita indirimbo ze zitandukanye jugumira stade barajugumira koko ubona ko ari ibintu bipanze neza hanyuma witwa Riderman igisumizi nawe yaje akubwira ati icugose nka champagne stade yose kabisa baravuga tumusaza rider zo igisumizi ariko inkuru navuga yabaye inkuru cyane ntagaruka abo bahanzi ba performance ntagaruka ya PR yatwaye igikombe kuko ndumunda ready byari bisanzwe bizwa yitwaye yagitwaye sorry ahubwo icyabaye inkuru ni wari uteganijwe bita Bruce Melody itahi wacu yarateganyije kuza guperforminga muri icyo gitaramo ariko ntiyaza kugaragara kandi kuri afishe bari bamusizeho so abantu benshi rero bakomeze kwibaza byagenze bite kugira ngo witwa itahi wacu Bruce Melody ataza guperforminga muri iki gitaramo cyane ko abasesenguzi benshi bagiye nda bavuga ko hafi kimwe cya kabiri bari baje kwirebera uwo muhanzi ariko bikarangira babatengukiye nta performing ibivugwa rero nuko Bruce Melody ngashobora kuba hari ibyo atumvikanyeho nabateguye show abandi bakavuga ati ntaga ikibazo kiri kuri APR abandi nabo bakavuga ati ibibazo Bruce Melody bifitanye na Burarirwa so nago turatohoza neza ngo tumenye wa Gwan tumenye n'ukubera iki uwitwa itahi wacu Bruce Melody ataperforminze kuri ya munsi APR yari irimo itwara igikombe hanyuma rero ndaza kukubwira n'ubundi kuwitwa Tycoon Indahiro Tycoon Indahiro nawe rwose akomeje kuri koroza ku mbuga nkoranyambaga Tycoon Indahiro ni umunyamakuru wo kuri TV 10 yaje kugira gutya nk'urubyiruko atanga igitekerezo aravuga ati se ni ukubera iki ababyeyi bajya kubyara kwa muganga yasaga naha hwitura babura ubushobozi bakabagumisha yo bakababwira ngo nibagumeyo mpaka babonye ubushobozi bwo kuzishyura baribaza muri sosiyete nyarwanda cyangwa nk'abanyarwanda icyo ni ikintu umubyeyi wibarutse icyo ni ikintu wahabwira umubyeyi koko so yasaga nyine nubwira ministeri y'ubuzima ababyigeho barebe naje kubona abantu benshi bamusupportinga harimo witwa Junior Rumaga nabandi benshi kabisa bagiye nabo bavuga ati ibyo bintu ntago bikwiye nawe uze kutubwirira byumva gute ni gute umubyeyi ajya kwa muganga ntago abantu benshi rwose hari abo biba byaranze yagera kwa muganga yamara kwibaruka ugasanga barimo baramubwira ati hari byo ugomba kwishyura so twe rero turebe mu gihe atayafite bigenda bita umubyeyi no kugumishwa mu bitaro amezi abiri atatu nicyo witwa Tycoon Indahiro yahoze yibaza ariko akanavuga ati umubyeyi akomojeho yavuze ati mushishikariza ababyeyi cyangwa se abantu muri rusange kujya babyarira kwa muganga hanyuma ubwo umunsi umuntu yabonye agiyeyo rimwe kabiri akagerayo akagumishwa yo kugiye kingana n'amezi angahe utahaza desida kubyarira mu rugo so nawe uraza kutubwira uko byumva tubwire se bimeze bite nawe nyine utanga igitekerezo cyawe mu yandi makuru rero nakubwira nuko witwa Phil Peter DJ Phil Peter ni umunyamakuru numu DJ n'umuhanzi umva nawe rero kuri ubu ngubu yamaze kugarura ikitwa The Choice murabizi ko The Choice yacagaho ibiganiro bari barayibaninze ntago nzi ngo byagenze bite uwitwa Phil Peter rero yamaze kubagarura indi channel anashishikariza abanyarwanda kugenda bakareba ibyo ari byo
Yeah, man, muze kujyarayo murebe ibyari byo abakunda God the choice n'ubundi racyahari muze gusubirayo murebe ibyari byo hanyuma rero uyu munsi muze kunkundira amakuru y'imyidagaduro nyacumbikire hano amakuru y'imyidagaduro yo n'ubundi agenda zagake gake nange murabizi ko mba mpabaye byahatari nzakomeza nze twibanire tugenda tuyasesengura tuyasesengura so nkabibutsa rero Igo Sound Studio mubagane ya man tukomeze dukorane neza hanyuma nange nitwa Frank Poet nayo yabwiye mukomeze munkigikire support yanyira cyane we man niga Ya man, ira kuyu munsi rero ncumbikira aha ngaha Jabres. Thank you.